ndashaka kukubaza wowe niba iwanyu byaranze hakaba hari abantu bagupinze hakaba hari abantu bagupfobeje ubusore bwawe hakaba hari abantu bavuga bati wowe uzapfa ntacyo wigejejeho hari abakecuru wo mu cyaro ujya kumva ukumva arebye umwana we w'umuhungu akamubwira ati wowe ntuzikamira nayo umuyenzi ubundi umuyenzi ugira amata ariko icyo nshimira Imana ni kimwe uzirinde yuko iby'umuntu uhubutse yakuvuzeho byakubaho ujye wirinda yuko iby'umuntu yavuze ahubutse byakubaho ariko jya ubwira Imana ngo ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba hehe mu ijuru bijya bishoboka yuko ijoro rimwe ushobora kujya kwibaza ngo ariko ubundi ubu buri buke ibibazo bikakurenga ariko icyo nashaka kukubwira ngiki hari igihe wibaza ngo buri buke ntibizagucange hari itegeko ry'Imana rivuga ngo buragoroba bugira gute byanga byakunda iryo ni itegeko ry'Imana ujye kubona ukabona n'ubundi burakeye tore ndashaka kubabwira ikintu gikomeye ufite iki gituma abakujugunye bazagaruka kugushaka ufite iki wa mujene wicaye ahangaha bishoboka ko hari ibintu abantu baba barimo kukubonamo ariko wewe ntiwibonemo bishoboka ko hari n'ibintu Imana yagushyizemo abantu batajya bakubonamo nawe wakwireba ukabona nta bihari icyo ugomba kumenya ni kimwe rero mu buzima uzaza ubona watereranywe cyane jya umenya yuko Imana irimo kugutreningira kuzakora mu gihe runaka mfata urugero rworoshye twakuriye hano twahazaga buri mugoroba twamanukaga hano twambaye amakabutura abo twabaga turi kumwe bose ndimo ndabareba iyo twagiraga amahirwe hakaba hari uwabonye amafaranga twavaga hano mu murimo w'Imana kurepeta n'iki tukagenda ufite amafaranga akatugurira igikoma igikoma icyayi twarangiza twamara kuvayo tugahagara nk'ahantu kuri kaburimbo tukiganira amakuru twabaga dufite itsinda ry'abantu nka batandatu cyangwa barindwi tukaganira ubuzima ufite kirida tukamubwira tuti wowe uri bosi agahita avuga ati biraka mama kandi koko byarabaye tukaganira twabaga hari abandi barimo kuducaho bajya kureba amafilime abandi baducaho bajya kureba imipira abandi bihisha bajya mu ndaya ariko icyo nashaka kubabwira muri iyo myaka igeze muri irindwi Imana yadutreningiraga hano tutazi icyo tuzagira gute tuzavamo umuntu waturebaga yabonaga nta kintu kirimo ariko icyo gihe abasore bakuriye hano icyo gihe ndabyibuka harabazaga bahetse ibikapu birimo inkweto ebyiri kandi byamusabaga gukata za Nyabugogo akazenguruka inyuma za Gikonda akagwa he akaza agahinguka Kacyiru ivumbi ryamurenze akaza akarenzaho amateraniro na repetisiyo akajya kunywa igikoma rafresheri agataha abo bantu nibo bantu barimo gukingura ibipangu bikomeye nshaka kubabwira ngo rero ntuzemere yuko ubutwari bwawe n'imbaraga zawe bipfukwa n'amateka y'iwanyu yitwa byaranze magingo ya umusore ukirwana n'ubuzima biremewe yuko mwaba mu nzu muri batandatu umwe akaba afite ibase undi akaba afite igitanda undi akaba afite inkweto undi afite ipantaro undi afite ikoti undi afite matora ariko nubwo n'ubwo buzima bumazemo imyaka itanu itandatu uzamenye yuko waragwingiye kubera iki niki kizakubwira ko abasore babana barimo kugenda batera imbere nuko umubare w'ababaga mu nzu ugenda ugira gute ugabanuka babiri nabo bagenda bajya gukodesha yabo igihe kikazagera uwo mwabana gukamubwira uti rero ndashaka kwitoza kwishyura inzu ndashaka kwitoza kwishyura umukozi nshaka kwitoza kwishyura amazi na cash power mbega ndashaka kwitoza kuba umugabo dore harabura igihe gito ngo mbe umugabo none ubu umuntu arajya gukora ubukwe akakubwira ati nubwa mbere nishyuye inzu sinzi uko bayishyura wamuzanira cash power agahekenya amenyo ngo ariko ngo umuriro waha ngo murawurya umuriro barawurya gute iyi ngiyi ndagira ngo mbasabe tubanze dusenge witeka mana nziza izina ryawe rihabwe icyubahiro tu
tunejejwe nuko waduhaye ubutwari bwo kugera mu nzu yawe ntabwo abatahageze tugiye kubaciraho iteka ahubwo wowe wadushoboje turakwinginze ngo ujye uduha imbaraga kugira ngo dukomeze dushobore abana bawe baratuje bari mu nzu yawe mu buzima bwabo bwa buri munsi baca mu ntambara nyinshi ariko kuko mu nzu yawe iyo uhavugiye ubigisha uburyo bwiza bwo kurwana intambara baratuje cyane kugira ngo ugire icyo ubabwira mwuka wera wandikishije iri jambo reka tugire umugisha atuyobore kugira ngo muri iri jambo duhuriremo nawe wowe waryandikishije reka ibiganza byaje bidafite icyo bipfumbase bitahana amasezerano yo gutabarwa amasezerano yo kurindwa amasezerano yo guhabwa umugisha nawe muri iki cyigisho tubashe kwakiramo ikintu isi ubuzima cyangwa ibibazo bitatwambura tubisabye mu izina rya Yesu amen tujye kwigana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo uburyo bwiza ku musore bwo kudaheranwa n'ibihe byahise uburyo bwiza ku musore bwo kudaheranwa n'ibihe byagize gute byahise nzi neza kandi birimo biragaragara yuko abasore benshi yaba abasore ubuzima bwanze yaba abasore batinze gushaka yaba n'abasore bakikoreye imitwaro yo mu mafamiye bavukamo buri wese yumuganirije ubona afite agahinda ariko ako gahinda kagerageza kukiyaka bikanga ako gahinda rero kaba gafatanyije n'ubukererwe nibyo yifuje kugeraho atabashije kugeraho nibyo ahora rota yifuza kugeraho atabasha kugeraho ariko nibyo yaciyemo bihora bimutera ubwoba ko n'imbere ari kwameza nshuti zanjye nagira mbabwire ngo abasore benshi barimo baratwarwa n'amateka yahise kandi ayo mateka yahise akabasharira benshi ntibajya bashobora kuba babika amafaranga kubera ubuzima babayemo nubwo barimo gucamo abandi bashobora no kubona amafaranga ntibamenye aho yaciye abandi ntibafite n'ububasha bubageza ku kuba bashaka ayo mafaranga ndetse abenshi bagiye bahitamo yuko aho kugira ngo uzabe mu buzima ukurire mu buzima unarinde ubusaziramo bamwe bafashe imyanzuro yo kubashobora kugenda gashaka umukecuru ufite amafaranga cyangwa umukobwa ufite amafaranga nubwo yaba afite ibibazo bigaragarira amaso akemera gushakana nawe akavuga ati rero ngize imyaka 40 naciye mu bibazo bibi nubundi nta myaka irenze 20 nkeneye kurama yindi kubw'ibyo rero reka iyi myaka byibuze izapfe kuba myiza kenshi na kenshi hari igihe ubuzima bushuka umuntu akava mu kibazo agira ngo akivuyemo akinjira mu kibazo kiruta icyo yari arimo muri uyu mugoroba ntago nifuza ko tuza gukoresha ibitekerezo byanjye kuko ibitekerezo byanjye bimeze nk'ibitekerezo byanyu ahubwo ndagira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana Imana yatwandikiye turebe umusore wahuye n'ibibazo turebe umusore waciye mu buzima bugoye ariko tunarebe uburyo yahanganye n'ibihe byahise ijambo ry'Imana muri Bibiliya zanyu tujyane abacamanza abacamanza igice cya 11 umugabo umwe yaragiye mu buryo rwose butemewe aragenda aracikwa yari umugabo wubatse amateka ariko kubera icyaha cy'ubuhehesi cyahoraga kimugendamo igihe kiza kugera aragenda yisanga aryamanye n'indaya nongere mbabwire ngo ikintu cyose kikwirukankamo ukaba udashaka imbaraga n'ubutabazi by'ijuru ngo kineshwe kizagera ahantu kikugusha byanga byakunda ubu uyu munsi wa none hari abantu bafite ibyaha bimeze nk'imisozi mu mitima yabo ariko satana akabumvisha ko ari akantu gato uyu mugabo ntago yari azi ko yagera kuri ibyo muri uko gutera inda havuka mu mwana buriya nagira ngo mbabwire ngo ubuzima bwacu uretse urukundo rw'Imana gusa abantu benshi tuba twaraje ku isi mu buryo rwose buteye ikibazo ariko Imana ikemera yuko tubaho
Imana ikemera yuko amateka yawe yandikwa ariko ayo mateka akandikwa turutse ku kadomo ka mbere kabi ndakwinginze rero uzirinde kuba mu buzima waraje akadomo ka mbere k'ubuzima bwawe karabaye kabi ngo noneho nujya no gupfa akadomo k'ubuzima bwawe ka nyuma kazabe kabi Bibiliya iratubwira ngo nuko Yefuta w'Umunyagaleyadi yari umunyambaraga w'intwari kandi yari umwana wande wa maraya Bibiliya iragaragaza ibintu bibiri byiza ariko byari byarapfukiranywe n'ikintu kibi cyitwa amateka mabi icya mbere buri umuntu wese uje ku isi mu buryo bw'ibibazo yishakamo imbaraga akishakamo ubutwari kuko nta muntu abazategera amaboko niba waravutse ukavuka mu buryo bw'ibibazo cyangwa ukavuka mu muryango w'umunyabibazo ukwiye kwishakamo imbaraga n'ubutwari icyabaye nta kindi izi imbaraga n'ubutwari byari byarapfukiranywe no kuba ari umwana w'indaya ikibazo cyo kuba umwana w'indaya rero cyari iki umwana akiri muto yabaga nta kibazo afite ariko uko yagendaga akura arushaho kugira ubwenge niko yarushagaho kwibaza ngo ariko ubundi papa ninde ubundi aha hantu ndi niho koko kwa papa reka mbabwire uko umuntu agenda akura inzira zose yagiye acamo agira ngo ziroroshye niko zigenda zikura mwabajene mwe nagira ngo mbabwire ngo ibyo murimo kwita imikino uyu munsi mu minsi iri imbere uko mugenda mukura niko n'ibibazo byanyu bizakura niko no gushaka kuva mu bibazo byanyu muzarushaho kubona ko muri abanyantege nke mu kuva mu bibazo iki kibazo uyu mwana yaragikuranye amaze kugikurana ndetse Bibiliya itubwira ko umugabo witwa Gileyadi niwe bamubyaranye na wa mugore w'indaya ariko umugore wa Gileyadi amubyarira abahungu abo bahungu bamaze gukura birukana Yefuta bagira gute baramwerurira icya mbere yaje ku isi mu buryo buteye ibibazo yakuze nta umwegera akeneye kwitabwaho kwa papa kubona papa we na mama we bicaranye ayo mahirwe ntiyigeze ayabona ndabinginze bantu bubatse mujye mugerageza nubwo utacyura amafiriti na makaroni n'inkoko cyugerageza byibuze wicarane n'umugore wawe museke kugira ngo byibuze ako kantu umwana kagira ikintu gakesha mu bwonko bwe ese wakura utabonanye papa wawe na mama wawe bicaranye ku ntebe umugore akazakubwira ngo sheri ngo twicare ugiye ntago bibaho buriya hari abantu bashaka baraciye mwihungabana wowe ukagira ngo ni ubugome naho umunyagwa rwose nta n'ubugome yifiti none se yakuze ibyo binatabibona none uragira ngo byiga umunsi umwe abimenye mwabakobwa mwe namwe mwabahungu mwe mujye mwitonda uyu mwana yakuze ibyo yagombaga kubona byose atabibona aho atangiye gukurira rero arangije aravuga tuko biri kose nanjye ndi iwacu abavandimwe buko bakura uko yakuraga niko bamubonaga bakabona nibajya kugabana umunani bitazakunda ibibazo birakomeje abavandimwe be baramwegereye namwe mumbwire ese uyu mwana yagombaga gukuraho igishoro cyo kubaho abavandimwe baramwegereye baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data kuko uri umwana w'undi muki undi mugore buri kantu kose k'intambwe yagombaga gutera arajya kugatera ikibazo kikaba kimize ka kantu ibi bintu byaramubabaje kuko yagerageje kureba ahazaza he arahabura ahazaza h'umuntu haterwaga n'umunani ise yamuhaga mu gihe cya kera uyu mugabo yarebye yakoze projection uyu musore areba hirya uko azabaho arabibura umuntu utagira umunani akaba atagira bene wabo ubundi azaba wate
ikibazo ntiyigeze akemera neza arangije aravuga tuko biri kose ndi umuturage w'igihugu muhamagare abantu imana yahaye ubwenge bwo gushishoza abayobozi basanzwe bayobora baca imanza zo mu mudugudu mubahamagare yego niba munyanze nta kibazo ariko ntago nsohoka nk'imbwa mfite uko naje ku isi ahamagara abayobozi baraza mu gucurubanza babona abana bavinda imwe barimo baratera induru barangije abayobozi baravuga bati uyu mwana ateje ikibazo nasohoka ahave nk'uko mubivuga ngo abavandimwe be baramwitegereje babona ntibazapfa bamukeneye n'abayobozi bayoboraga muri leta muri icyo gice baramureba babona ntibazamukenera nawe yitegereje abona ntacyo azapfa avuyemo agahinda kamaze kumwangiza Bibiliya iravuga ngo nuko Yefuta ahunga bene se ahungira mu gihugu cy'Itobu arangije agera gute aturayo kuva yava mu bavandimwe Satani yatangiye kumwegera Satani agenda amuzana n'ibitekerezo bibi ndetse iri somo nimurireba neza Bibiliya iravuga ngo Yefuta kubera ubwo buzima yabayemo Itobu ahageze ahasanga hari abandi basore b'abanyabibazo benshi none se kuba bene wanyu barakwitakanye wagenda ukagera ahantu ugasanga noneho umuntu arimo aravuga ati papa na mama bose nta kintu bamaze aho kubaho birutwa n'uko bapfa ubwo wabukirizwa n'ikibazo cyawe ngo we barakwihakanye Yefuta abona akwiye kugira icyo akora yegeranya abasore atangira kuzaza bamara gahinda akabaganiriza ariko nawe yari afite intambara muri we hazagamo ibitekerezo bitandukanye byo kuba yazihimura byo kuba hari icyo ashoboye ba basore yagendaga yegeranya rero igihe kiza kugera baramubwira bati ariko wabaye umuyobozi wacu rega Yefuta abaye iki abaye umuyobozi Bibiliya iravuga ngo Yefuta ateranya abantu biki b'inguguzi muri Bibiliya ntagatifu na Bibiliya ijambo ry'Imana aba basore babise abasore b'imbura mukoro ababaye umuyobozi w'abasore b'imbura mukoro ujye wirinda yuko ibibazo urimo ari byo biguha inshuti tujya tugira ikibazo iwanyu baba bakwanze kwangwa iwanyu akaba ari byo biguha inshuti waba ufite ikintu runaka urimo reka mbabwire mujye mubyirinda cyane uyu musore abandi basore b'abanyabibazo baramwegereye kandi bari benshi batangira kurwana intambara yo kumuhindura ndetse Bibiliya iravuga ngo abo basore b'inguguzi bakajya batera abandi Imana yitegereza uyu mwana witwa Yefuta yibuka yuko Imana ariyo yamurinze kuva avuka Imana yagiye imucira inzira kuba yarirukanywe muri bene wabo nuko Imana yashakaga ko ahinduka nka ya nyoni itorezwa indirimbo y'izindi zitari kugira ngo niririmba itazaza yitiranya indirimbo n'izindi Imana yamushyize ukwe rero mu ruganda rwe nk'umusore imutreninga mu muntu uzagira uzabingira kamaro utagendera kuri santima ureba Imana yonyine n'ubushake bwayo Bibiliya igaragaza yuko mu gihe ari muri ibyo Imana yatangiye guhindura umutima we noneho ntiyaba akigendana n'abasore b'imbura mukoro ntiyaba agifite umutima wo kwihorera atangira gukunda bene wabo kubera iki Bibiliya ivuga yuko umuntu muzima wese agomba kutirengagiza bene wabo murebe muri Bibiliya zanyu muri Yesaya igice cya 58 Yesaya igice cya 58 umurongo wa 7 bavuga idini itaryarya n'Imana ishima kandi ukareka urugatanga ibyo kurya byawe ukagaburira abashonji ukazana abakene bameneshejwe ukabashyira mu nzu yawe wabona uwambaye ubusuka mwambika ntiwirengagize bene wanyu muri cya gihe bene wabo bamujugunye
bazi ko atazabaho nicyo gihe imana yamushyizemo umutima wo gukunda bene wabo atangira kumva kunze igihugu cyabo atangira kumva kunze umuryango yavutsemo kandi muri icyo gihe ntago yari agifite ikibazo cy'uburyo azabaho imana yamwigishije ko hari ikindi gishoro yamuhaye nahoze ndeba mu gitabo cyitwa umuzingo wa kabiri w'igitabo cyitwa ibihamya by'itorero ibihamya by'itorero volume ya kabiri page 328 kwigomwa ni isomo mugomba kwiga mwembi mwene data ra nimugiraho mugarukiriza ipfa ryanyu amagambo nashakaga ngaya imana yabahaye igishoro cy'imbaraga iki gifite agaciro karuta akamafaranga amen bibiliya yatangiye itubwira ko yefuta yari afite iki yefuta yari umuki yari umunyambaraga kandi akaba iki akaba intwari mu magambo make kugira imbaraga no kugira ubutwari nicyo gishoro imana mu magambo make ni wo munani imana yari yarahaye nde yefuta hano haranditswe ngo iki gifite agaciro karuta k'amafaranga kandi kubw'iyo mpamvu zikwiriye izo mbaraga zikwiriye guhabwa agaciro cyane imbaraga ntizishobora kugurwa izahabu cyangwa ifeza amazu cyangwa amasambu ni umutungo ukomeye mufite imana igusaba gukoresha neza icyo gishoro cy'imbaraga yaguhaye umugisha wo kugira amen ngibi ibintu bikomeye abasore bicara akabona iwabo baramwihakanye se na nyina bari muri za gatanya bene wabo barimo baravuga bati wori muremure ntuvuka ha cyangwa uri mugufi abandi bamwe baricara bati papa twaravunitse twubaka inzu dusiga amarangi ubejo bundi nujya kutugabanya uzatugabanya ibyumba by'inzu tugabanye na kanaka wimbura mukoro ariko nagira ngo mbabwire mu bintu bibiri imana yari yarahaye yefuta yari yaramuhaye ubutwari bwo kudapfa gupfa kurekura icyo ukurikiranye kudacika intege icya kabiri yaramuhaye iki imbaraga satani yakundaga gukoresha inyundo yo kuba umwana w'indaya agakubita ubutwari agakubita imbaraga kugira ngo yefuta ahinduke umuntu usanzwe muri iki gihe yefuta rero amaze kumenya ko imbaraga ari igishoro imana yamuhaye yefuta yatangiye kugambirira yuko imana imuhaye umugisha imbaraga ze zazagira icyo zimarira bene wabo zikagira n'icyo zimarira igihugu cye ndagira ngo mbabwire ngo mufite imbaraga ariko imbaraga zanyu mwizipfusha ubusa mu buzima bwa gisirikare kirazira kurwana intambara nyinshi iyo ubonye ufite intambara enye cyangwa eshanu uhitamo imwe akaba ariyo ugira gute akaba ariyo urwana kuko biri muri gahunda z'umwanzi yuko aguteza intambara nyinshi intambara zo mu binyamakuru intambara zo kutumvikana kw'abasirikare bawe intambara ku rugamba aho barimo kurasanira intambara z'abantu bava mu ruhande rumwe rw'igisirikare bajya mu kindi barimo kwatura yuko bahinduye inifomu izo ntambara zose rero ni ukuvuga ngo kugira ngo uzirwane bisaba yuko urwana intambara yo ku rugamba noneho warangiza umwanzi akavuga akagera agaceceka abasore bafite intambara nyinshi ariko ntibajya bahitamo intambara imwe ngo bayirwane ahubwo bashaka gutagaranya imbaraga zabo uri burwane urugamba rwo gukomerwa amashyi muri Kigali nurangiza urwane n'urugamba rwo kubaka akazi urwane n'urugamba rw'urukundo rwo gushaka uwo muzashakana nurangiza urwane n'urugamba kandi rwo kuba umunyamafaranga urwane n'urugamba rwo mu nzu y'imana izo ntambara ntago zose wazirwanira rimwe nshuti zanjye nagira ngo mberurire yuko satani biri muri gahunda ye kuduha intambara nyinshi kugira ngo tubure iyo turwana dutagaranye imbaraga none nagira ngo mbabaze ni igiki yefuta yagombaga gukora tugarutse muri bibiliya aho twatangiriye tugarutse mu bacamanza igice cya 11 hahise iminsi
Yefuta aragenda ariyubaka. Aragenda yiyubaka ubuzima bwe ku Mana. Ikibazo cyo kuba umwana w'indaya icyo ngicyo cyageze aho kirakemuka kubera ko yafashe umwanya aho kugira ngo acukumbure amateka ye uko yaje ku isi, icyo se na nyina batekerezaga, impamvu yaje ku isi akabura uwajugunyira amaboko ngo amwiteho, kuba abantu bose bamwanga kandi washaka kuba mu bantu, ibyo bintu byose yarabiretse, noneho atangira kwiga amateka y'ubwoko bwe bwa Isiraheli. Amateka yo kumenya se, kumenya nyina, kumenya icyo se na nyina bapfuye ngo batabana, kumenya ibiki, ibyo bintu yanze kubitindamo, kuko yararebye asanga nibimumarira imbaraga, nibigabanya ubutwari bwe. Arangije aravuga ngo rero njyewe nshaka kumenya amateka y'ishyanga rya Isiraheli. Twaje gute, twaturutse, Imana iduhaye imbaraga bigenda gute, niki gituma tubura imbaraga nk'ishyanga? Aragenda arabyiga. Ibyo bintu rero amaze kubyiga Imana iramwitegereza. Ikibazo kiravuka umurongo wa kane. Hayisi iminsi Abamoni barwanya Abisirayeli. Nuko Abamoni bakibarwanya, abakuru b'i Galeyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke ave mu gihugu cya hehe? Kitobu. Bibiliya irakomeza ngo baramubwira bati ngwino ubu umugaba wacu tubone uko turwana n'Abamoni. Amen. Imana yari irimo gutreninga uyu muntu witwa Yefuta. Yamushyize ku rwego rwo kumenya amateka y'Abisiraheli. Yefuta amenya amateka y'igihugu cye n'abanzi bacyo. Imana imutreningamo umuntu uzavamo umugaba w'ingabo, ariko we atarabimenya n'abantu bataramenya agaciro ke. Kagere ikintu mbabwira, wa mujene we wicaye ahangaha, bishoboka ko hari ibintu abantu baba barimo kukubonamo ariko wewe ntiwibonemo. Bishoboka ko hari n'ibintu Imana yagushyizemo abantu batajya bakubonamo, nawe wakwireba ukabona nta bihari. Icyo ugomba kumenya ni kimwe rero, mu buzima uzaza ubona watereranywe cyane, jya umenya yuko Imana irimo kugutreningira kuzakora mu gihe runaka. Mfata urugero rworoshye, twakuriye hano, twahazaga buri mugoroba, twamanukaga hano twambaye amakabutura, abo twabaga turi kumwe bose ndimo ndabareba. Iyo twagiraga amahirwe hakaba hari uwabonye amafaranga, twavaga hano mu murimo w'Imana kurepeta n'iki, tukagenda ufite amafaranga akatugurira igikoma, igikoma, icyayi. Twarangiza twamara kuvayo tugahagara nk'ahantu kuri kaburimbo tukiganira amakuru. Twabaga dufite itsinda ry'abantu nka batandatu cyangwa barindwi, tukaganira ubuzima. Ufite kirida tukamubwira tuti wowe uri bosi, agahita avuga ati biraka mama, kandi koko byarabaye. Tukaganira, twabaga hari abandi barimo kuducaho bajya kureba amafilime, abandi baducaho bajya kureba imipira, abandi bihisha bajya mu ndaya. Ariko icyo nashaka kubabwira, muri iyo myaka igeze muri irindwi, Imana yaduteniningiraga hano tutazi icyo tuzagira gute tuzavamo. Umuntu waturebaga yabonaga nta kintu kirimo. Umuyobozi turi kumwe hano arabyibuka, umunsi umwe higeze kuba inama yo gushaka umuntu waba ari umusore wajya guhagararira abandi mu mahugurwa. Umuyobozi umwe arahaguruka ngo bafite ikibazo cya tuwarete cyihutirwa ku buryo nta musore wagenda. Ariko ukibaza, umusore agereranywe na tuwarete? Hari ukugereranya kutabaho. Gusa buriya mu buyobozi iyo witwaye nabi hari igihe Imana ikwicaza, uwo mwanya urimo ikazashyiramo abandi. Hashize imyaka mike uwo muyobozi ntiyongera kuba umuyobozi, n'ubu ngubu ntabwo ari mu bayobozi ba hano. Ariko icyo gihe abasore bakuriye hano icyo gihe ndabyibuka, hari abazaga bahetse ibikapu birimo inkweto ebyiri, kandi byamusabaga gukata za Nyabugogo akazenguruka inyuma za Gikondo akagwahe, akaza agahinguka Kacyiru ivumbi ryamurenze, akaza akarenzaho amateraniro na repetisiyo, akajya kunywa igikoma rafresheri agataha. Abo bantu nibo bantu barimo gukingura ibipangu bikomeye. Nshaka kubabwira ngo rero
ntuzemere yuko ubutwari bwawe n'imbaraga zawe bipfukwa n'amateka y'iwanyu yitwa byaranze. Reka ngiye ikintu mbabwira, muziko mwazisanga mumeze nka wa musaza abantu bagiye ahantu baganiriza ukuntu abantu b'imfubyi barushye, ngo ari yicaye umusaza nawe ngo ararirashyira urutokejo ati nanjye ndi umwe muri abo. Ariko ibaze kugira ngo ugere mu myaka yo gusaza ukiyumva uri iki, uri imfubyi, ni ukugwingira gukomeye. Ntukajye ugwingizwa n'ibibazo n'amateka y'iwanyu, ntabwo bibaho. Ku buryo wicara umaze muri Kigali imyaka 20 warangiza ukabanga impamvu ngo impamvu nta kintu ngeraho. Kigali imazemo imyaka 20 ufite iseta mu mujyi cyangwa Nyabugogo uracyarimo kuvuga ngo papa wawe ngo ntiyakuriye iyi shuri. Imana yaguhaye imbaraga zitwa igishoro, igusiga igikundiro cyo kugira ngo abantu bakugirire icyizere batakagombye kukikugirira. Imana iguha kuburi ku rwego rwo kubasha ibibazo byawe. Buriya hari andi mahirwe mutajya mumenya. Buriya kuba ntacyo nta kintu gikomeye wigejejeho ni urundi rwego rwiza. Kubera iki? Hari igihe Imana iguha imbaraga zo guhangana n'ibibazo byawe ukabimenyera bikaba n'ibyo ngibyo. Imana ntigukundire kugeragezwa ibiruta kwizera kwande kwawe n'ubushobozi bwawe. Ubu uri umuntu umeze neza. Nshuti zanjye, uyu muhungu witwa Yefuta birangira bamuhamagaye. Bamaze kumuhamagara, Yefuta mu mutima we ntago yigeze arwara bene wabo inabi, barimo baramwinginga bamuhamagaye ngo bamuhindure umugaba w'ingabo. Yagombaga kubabwira ati ndanze namwe nimuhure n'ibibazo, ariko kuko umuntu w'Imana, Imana iyimwibutse ikamuhindurira amateka, mu bintu bya mbere Imana imusaba ni ukutishima hejuru y'uwamugiriye nabi. Niba ukiraha ukaba upanga yuko ubonye amafaranga, icya mbere wajya iwanyu watwatsa imodoka ukajya iwanyu ugahita uzenguruka muri karitsiye cyangwa ugashyiraho igipapuro kivuga ngo nabasanze ino none ndabakiranye, ufite ikibazo. Ikizakubwira umuntu w'Imana, Imana iyo imukuye mu rwego rumwe imujyanye mu rundi, ntabwo arwara abantu inzika bamugiriye nabi, ahubwo abahindutse umwe mu bazafasha ba bantu kugira ngo avure imitekerereze yabo. Nshuti zanjye, arangije Yefuta abwira abakuru b'i Galeyadi ati mbese si mwebwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data, niki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Hari impamvu. Ndashaka kukubaza wowe, niba iwanyu byaranze, hakaba hari abantu bagupinze, hakaba hari abantu bagupfobeje ubusore bwawe, hakaba hari abantu bavuga bati wowe uzapfa ntacyo wigejejeho, hari abakecuru bo mu cyaro ujya kumva ukumva arebye umwana we w'umuhungu akamubwira ati wowe ntuzikamira nayo umuyenzi, ubundi umuyenzi ugira amata. Ariko icyo nshimira Imana ni kimwe, uzirinde yuko ibyo umuntu uhubutse yakuvuzeho byakubaho. Ujye wirinda yuko ibyo umuntu yavuze ahubutse byakubaho. Ariko jya ubwira Imana ngo ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba hehe? Mu ijuru. Bijya bishoboka yuko ijoro rimwe ushobora kujya kwibaza ukibaza ngo ariko ubundi ubu buri buke, ibibazo bikakurenga. Ariko icyo nashaka kukubwira ngiki, hari igihe wibaza ngo buri buke ntibizagucange, hari itegeko ry'Imana rivuga ngo buragoroba bugira gute? Byanga byakunda iryo ni itegeko ry'Imana, ujya kubona ukabona n'ubundi burakeye. Tore, ndashaka kubabwira ikintu gikomeye. Ufite iki gituma abakujugunye bazagaruka kugushaka? Ufite iki? Ni ibintu bibiri. Ugomba kuba uri intwari mu buzima. Mu buzima nujya kurwana n'ubuzima, nujya gufata ingamba z'imibereho yawe n'ahazaza hawe na viziyo yawe, ntuzazanemo ibintu by'ubunebwe. Jya uba intwari kuri iyo ngingo. Nujya guhitamo uwo muzashakana, jya uba intwari. Ntukemere umuntu ngo yagutamitse bombo, arimo arakwereka telefone ya touch screen ngo narangiza, urimo urarya bombo, ufite touch screen, kugutwa ashyizeho telefone ngo uvugane na mushiki we, yarangiza ngo none se ngo mbabwire ngo badutegurire imyenda y'ubukwe. Ni uko se umukobwa afata imyanzuro? Urumva umuntu yakreye akajagari ngo aguprofitiremo? Mu bintu byo gufata imyanzuro y'ahazaza hawe,
ubugomba kugira ubutwari kuko ubutwari ni imbaraga nibyo bintu bishobora gucecekesha amateka mabi y'umuryango ukomokamo ariko nshuti zanjye abakuru b'Igaleyadi basubiza Yefuta bati igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana mu magambo make turaguhindukiriye kuko tutagufite nta kintu twageraho wa musore we ubu waruzi yuko mu minsi iri imbere kugira ngo famiye yawe uvuka mikomeze kugira ngo iterambere ry'abandi rikomeze abo muvindi imwe waruzi ko bizasaba yuko utangamo umusanzu none se uzafasha abandi utifashije magingwa ya umusore ukirwana n'ubuzima biremewe yuko mwaba mu nzu muri batandatu umwe akaba afite ibase undi akaba afite igitanda undi akaba afite inkweto undi afite ipantaro undi afite ikoti undi afite matora ariko nubwo nubwo buzima bumazemo imyaka itanu itandatu uzamenye yuko waragwingiye kubera iki niki kizakubwira ko abasore babana barimo kugenda batera imbere nuko umubare w'ababaga mu nzu ugenda ugira gute ugabanuka babiri nabo bagenda bajya gukodesha yabo igihe kikazagera uwo mwabana gukamubwira uti rero ndashaka kwitoza kwishyura inzu ndashaka kwitoza kwishyura umukozi nshaka kwitoza kwishyura amazi na cash power mbega ndashaka kwitoza kuba umugabo dore harabura igihe gito ngo mbe umugabo none ubu umuntu arajya gukora ubukwe akakubwira ati nubwa mbere nishyuye inzu sinzi uko bayishyura wamuzanira cash power agahekenya amenyo ngo ariko ngo umuriro waha ngo murawurya umuriro barawurya gute kubera iki murimo muragwa mu kibuga reka mbaho urugero ubu umuntu aramutse amfashe akavuga ati musoni rero tubona uri umuntu w'umuhanga cyane noneho tuguhaye promotion kubera kuzwi ugiye kujya gukina nimero icumi mu Mavubi ubu nakina koko icya mbere bakwiruka iminota makumyabiri ururimi nkumva nakumva nenda gupfa umutoza nazaza numva abantu urumva nanakina mvuga ni abantu bataza kunseka ko ntabishoboye urumva ntago naba nkina umupira naba ndimo gukina ngo nereke iki nereke abantu mu by'ukuri mu minota mirongo itatu naba nsaba kwikura mu kibuga nguko uko abasore bimeze umuntu arimo arareba akabona urugo hariya yarangiza agashaka guhita ajya gukina kuri nimero ariko mwahereye ku bufana uzabanze ube umufana w'ikipe uranyumva neza urebesha amaso mujye mubanza murebe uko ingo zibayeho murebe ingo nziza z'icyitegererezo z'abantu b'intwari bakora murebe uko babana ingo nziza ziri mu rukundo z'abantu bita ku bantu bafasha abasore ubanze ube umufana ubanze urebe uko bimeze igihe kizagere noneho uhinduke umukinnyi wo kuri benshi wa mukinnyi uba wicaye ku ruhande ujye wicara uvuga uti awuteye nabi ari njyewe nawutera gutya ariko wowe uracyari muri stade hejuru urimo uravuga ngo uriya mukinnyi ngo nashyire ku mutwe uwagushyiramo wawushyiraho basore nimugerageze mumenye ko isi itabafitiye impuhwe uretse Imana yonyine isi ntibafitiye impuhwe aba bagabo Yefuta yarabemereye afata umwanzuro aragenda ajyana nabo kandi akigerayo koko byarabaye mu bintu bikomeye Yefuta yakoze yabanje kwandikira umwana Yefuta yaravuze ati bijya bibaho ko umuntu yiyenza akinjira mu ntambara atazi uyu mwami reka mbanze mwandikire muha makuru Yefuta afata ya amateka yize y'Abisirayeli arayarondora abwira uwo mwami ati rero uramutse wibeshye ukanyiyenza aho nkarwana nawe Imana ibe hagati yacu ntago nkwiyenjejeho Yefuta wajyaga afata abasore bakajya gutera ahantu nta kintu cyabaye amaze kumenya Imana yahindutse umuntu ufite amakenga udapfa kwinjira mu kintu atabanje kugira gute gutekereza kwitegura gutekereza ikintu mbere y'uko ukinjiramo ni impano Imana iha abasore ariko baba mu nzu yayo ndagira ngo nihute mbasomere amagambo nasomye kuri page 423 y'iki gitabo ibihamya by'itoro volume ya kabiri hano
numukobwa ni ikigisho cyitwa umwana w'umukobwa wateteshejwe. Haranditswe ngo intekerezo zawe ntizitunganye, warinzwe umuruho n'imirimo igihe kirekire bikabije. Umuntu utitoza gukora ntashobora kuzaba intwari n'umunyambaraga. Inshingano zo mu rugo zashoboraga kukubera umwe mu migisha y'igiciro kinini washoboraga kugira. Umunaniro ntacyo wari kukwangizaho, habe na kimwe cya cumi cyo kwangirika watewe n'ibitekerezo byuzuye irari n'imyifatire yawe. Wahawe ibitekerezo bipfuye ku bigendanye no guhurira hamwe kw'abakobwa n'abahungu. Uyu mwana iki gitabo kirimo kiratubwira ko ikintu cya mbere iwabo bamurinze imirimo, bakamwumvisha yuko kuvunika bishobora kumwangiza. Ubu rero dufite abasore benshi b'inkora, b'inkora busa, bimbura mukoro, ariko usanga badashobora kugira icyo bakora, yaba mu nzu y'Imana, yaba no mu buzima bwabo. Ubona cyo koze ukabona arakeye, afite agasakoshi, inzara yacometse, wareba iminwa ukabona yishyizeho amavuta abengerana, yatambuka ugahita uvuga uti ni umwana wo mu gipangu. Ariko se mwese muzaba abana bo mu bipangu? Uyu mwana yari imburamukoro kandi y'umukobwa. Kubera iki? Ntago yiyemeza, ntiyigeze yitoza gukoresha imbaraga ze. Noneho ku bigendanye n'agakungu k'abahungu n'abakobwa, yari afite ibitekerezo bipfuye. Iki gitabo kirakomeza kikavuga ngo ntabwo mu mutima wawe no mu bwenge bwawe hatunganye, wangijwe no gusoma inkuru mpimbano n'inkuru zivuga iby'urukundo. Ubu hari abantu bareba amafilime y'urukundo bugacya ari byo ashaka, filime zo ziri bubarangize. Muri filime ujya kubona ukabona buri minota itanu umuntu azanye akarabyo agahaye sheri we ariko kibaza umuhungu ukora kwa Mutangana wicaye aha wirwanira n'imizigo, urabona buri minota itanu azaza ashyira umufuko hasi akuzaniye ururabyo iwanyu. Ntabwo bizakunda. Hari ubuzima bw'inzozi abasore babamo, ugasanga ubuzima ni inzozi, mukaganira amaboko yayakojeje mu mufuko, ukamubwira uti umwaka utaha urateganya iki? Nteganya kuzaba mba mu nzu ifite ibyumba nka bitanu na saro, mfite umukobwa mwiza urangije kaminuza, kandi uko biri kose ibihe n'ibimbera byiza, nzaba mfite iseta mu mujyi. Kandi ubwo ibyo byose arimo arabivuga nta kintu akora, ibye ni imihezo. Ariko yiteye puderi, ubwanwa yagize gute? Yabwogoshe, ubwo hasi n'ubwo hejuru yabuconze. Wamureba ukavuga uti uyu muntu afite viziyo ya hehe? Ni ukurota. Muri iki gitabo Elena White yabwiye uyu mukobwa ngo ntukarote ku manywa. Byarangiye umukobwa abaye umuntu udafite agaciro na mba. Si we gusa, n'abahungu niko bameze. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire, wikwemera ikintu gipfukirana ubutwari Imana yashyize muri wowe, wikwemera ikintu gipfukirana imbaraga Imana yaguhaye, kuko nicyo gishoro. Mu gitabo Abakurambere n'Abahanuzi nasomyemo amagambo akomeye avuga ngo Henoki nubwo yakundaga gukora imirimo y'amaboko cyane, yakomeje umushyikirano we n'Imana ntiyawutezukaho. Uko imirimo yarushagaho kumukomerera, niko yarushagaho gusenga ashikamye. Gusenga no gukora ni mu bifatanye. Bitari ibyo, uzazuza ku munsi w'ubukwe, abantu bakoze batufite iki? Uhita ubabwira uti ubu njukondi nta kindi. Nurangiza utoremo umuntu waparitse imodoka umubwira uti ubukwe ni ubwanyu. Ariko reka ngire ikintu mbabwira, buriya naba no gufasha umuntu wari urimo kurwana no kwifasha. Abantu bakicara bakavuga bati uyu mwana wacu w'umusore yaragerageje, yemeye no kuba umuyede muri iyi minsi yateguraga ubukwe, yaragerageje yishyura sare, ariko aho bigeze byanze, fanta zabuze, kandi pe ntako atagize gute? Ntako atagize. Umuntu akicara akavuga ati ni wa mwana uca hano kuraje, wa undi njya mbona ukora gutya na gutya. Yego, muzinyandikeho fanta, ariko muzaza muba mu buzima bwo kwiyemera, mwibereho mu nzozi, mwiyorose icyubahiro gifitanye isano n'ikimwaro Satani azaza kwerekana ku munsi wa nyuma. Ndagira ngo mbabwire ngo uyu mugoroba ni umugoroba mwiza kugira ngo amateka n'ubukererwe
ubujiji no kutagira icyo witaho gushyira amaboko mu mufuko no kudashishikarira ahazaza hawe ubishyire hasi ubwire imana ngo mbeshaho ibyo bintu birashoboka abigishwa bo mu mashuri y'abana b'abahanuzi baritungaga bakoresheje guhinga cyangwa gukora indi mirimo y'amaboko mu Bisirayeli iyi mirimo niyatekerezwaga nk'ikintu kidasanzwe cyangwa gitesha agaciro ahubwo kureka abana bagakura batazi imirimo y'amaboko y'ingirakamaro byafatwaga ko ari icyaha ntukwiye kumva ko gukora akazi gaciriritse ari icyaha ku rusengero ahubwo jya umenya yuko kubaho udakora ari iki ari icyaha Bibiliya ivuga ibintu byinshi Yeremiya igice cya cyenda dusoza Yeremiya icyenda abasomyi ba Bibiliya Yeremiya icyenda umurongo wa makumyabiri Yeremiya igice cya cyenda ese harabahageze icyenda umurongo wa makumyabiri kuko urupfu rwuririye mu madirishya yacu rukinjira mu manyumba yacu rwica abana bari hanze n'abasore bari hehe bari mu nzira ukwiye kwirinda gupfa uhagaze ukwiye kwirinda gupfa mu marangamutima ukiri umusore hari abasore bamaze gupfa amarangamutima ku buryo nta mwanya wo gukundana anafite kubera ubukene no kutagira icyo akora yumva abakobwa bamusuzugura akibera aho ngaho noneho ugasanga n'amarangamutima ye yarapfuye n'igihe azajya gushaka rwose nta fiancée azacamo yabaye umurakari ukwiye kwirinda gupfa mu myanzuro guhora buri munsi ujya gufata umwanzuro wahazaza hawe ufite akamaro ugatinya kuwufata n'ugupfa nabwo icyo ugomba gukora ni iki rero kinga amadirishya urupfu rucamo rukakwica uhagaze Bibiliya iravuga ngo kandi abasore bari hanze bari mu nzira abagabo bafite ikibazo ndakwinginze muri uyu mugoroba hungira mu mana hungira mu nzu y'imana hungira mu kazi kuko Imana itanga akazi akazi kaje ari umugisha uko umuntu abinkora busa ni nako n'ibigeragezo acamo biba bingana niki ufite kizatuma abantu bakujugunye abantu bagupfobeje babantu bigeze bakubwira amagambo bakubwira ko ntawe iwanyu wigeze arenga umutaru niki ufite kizatuma babantu bavuze ko iwanyu ntawe wigeze ubukwe niki uzakora ubu koko waremeye iwanyu buri gihe buri muntu wese ajya aterurwa kuki utarenga uwo murongo kuki utarenga umurongo w'uko iwanyu bo bakabagasenya ngo wica rutegura ubuzima buzatuma ugira urugo kuki utarenga umurongo kugeza ubwo iwanyu bicara bakavuga ngo ntawe iwanyu wigeza muri modoka nta n'uzapfa yiguze kuki utarenga uwo murongo muri uyu mugoroba Imana yo mu ijuru ibabera ubuhungiro ibabera ubwijo mukeneye gushaka isoko y'imigisha mukeneye gushaka isoko y'imigisha mu buzima bw'isi imigisha yose irimo kugenda ikama ikindi kandi mwitoze yuko izo mbaraga mufite uyu munsi atari zo muzaba mufite ejo ubu uyu munsi wa none imbaraga zanyu reka nzigereranye ukurikije igishushanyo Nebukadineza ya rose umutwe wari iki wari zahabu siko bimeze munsi hari ifeza umuringa ibyuma hasi amabumba ubu wazamutse umeze nk'ibumba ari ugupfundikanya bigera mu myaka hari imyaka wagezemo rwose uri icyuma imwanzuro ufashe uwufata birazamuka birazamuka ubu bishoboka kugeze mu myaka myiza yo gushaka ugereranywa n'izahabu ariko nagira ngo nkubwire ngo iyo myaka nuyitwaramo nabi ugiye gutangira kongera kumanuka mu gaciro ibyari zabo bizaba ifeza ifeza ihinduka umuringa umuringa uhinduka icyuma hari igihe uzasanga wagiye gusubira mu buzima bupfundikanya bw'ibyuma n'ibumba
ariko Imana irakwifuriza kuba uw'agaciro niba ubishaka. Muri uyu mugoroba nsoje mbasabira umugisha w'Imana ngo Imana igira ikibapfumbatisha. Ndabasabira umugisha w'Imana ngo igira icyo yongorera amatwi yanyu yakire ibintu mu buryo bwiza budapfobya. Ndabasabira umugisha ngo Imana igira ikintu ishyira mu mitwe yanyu mwitoze gufata imyanzuro. Ndagira ngo Imana ibasiga amavuta ku maso kugira ngo ujye ubasha kureba umuntu ukubeshya n'ukubwiza ukuri. Ndasaba Imana ngo ihire intambwe zanyu kugira ngo aho mugeze hajye haba umugisha, kuko namwe muri umugisha mu izina rya Yesu. N'abasore bangahe muri uyu mugoroba bashaka guta amateka ya kera, Imana ikabaha amateka mashyashya.